uzaba kiriho ngiye guhera kuri wowe, mbanze ngushyire hanze ibintu byawe byose, abantu bazamenye ibintu bamo, abanyarwanda bazamenye uwuri we. Wowe wa kigabo we cy'uruhara kibyanwa bisa nabi, ngiye guhera kuri wowe wagitinganywe, mbanze nkwereke abanyarwanda uwuri we. Mwamereye kera munyangisha abanyarwanda, munyangisha isi yose, ariko igihe kirageze ngo abantu bose bamenye ubugome bwanyu. Mwa bantu koze ibibi bimwe, abantu bamenye ubukoze ibibi bwanyu, bamenye amabi yanyu. Igihe kirageze, big energy ntabwo tuza kuborohera. Igihe kirageze, reka nze mbate hanze, reka nze mbatemo, ndaje mbatemo. Big energy aho muri ho, salute ghetto youth, aha ghetto youth, aha guys, ndaje mbatemo video y'iki kitinganye, iki gisa cyanwa uyu uzaba kiriho, mbereke neza iki video giteye isoni ari mu bukozi bw'ibibi. Guys, ndaje nyibatemo.